akagero nubwo yadukunze urwo rutubeshejeho bibo duhumeka tugose nk'umwitero uturinda ibibi urukundo rw'imana tugose impande zose rusumba ijuru n'isi inyenyeri n'ukwezi kugera n'ikuzimu imuhengeri mu nyanja utumbagira ikirere irugiri herezo Idebagura no kurira amagambo yanjye ararangururaga byumvikana imbere y'Imana imbere y'Imana navugaga ibitangaza n'imirimo ihambaye Bitangaza n'imirimo ihambaye by'Uwiteka Umaze kumenyera ubwenge Natekereza ndebesha amaso iby'urukundo Wihoraho Sanga rwinshi ntashobora Impande zose usumba ijuru n'isi inyenyeri n'ukwezi kugera n'ikuzimu imurengeri mu nyanja utumbagira ikirere irugiri herezo Abandihisi Bose bakandikaho Urukundo rw'Imana Ababwira iby'ukuri Isi n'ijuru Byaba bito Inyanja nazo zakama Ababwira iby'ukuri Isi n'ijuru Byaba bito Inyanja nazo zakama Urukundo rw'Imana rurakomeye kurusha imfatizo z'isi rurakomeye kurusha urupfu izuba ryarwo ntirigondeka n'ingimba Imana itaratwimye Zaburite kumuduana n'imigisha mbonerwa murimo Urukundo rw'Imana rutugose impande zose rusumba ijuru n'isi inyenyeri n'ukwezi kugera n'ikuzimu imuhengeri mu nyanja Tumbagiri kirere, irugiri herezo
nsha yatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo abone ubugingo buhoraho mbere na mbere hariho jambo jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana ntacaremwe kitaremwe nawe jambo yambaye umubiri abana na Yesu Kristo uko yari ari ejo ni kari none kugeza iteka ryose abamwizeye bose yabahaye kuba abana b'Imana urukundo rw'Imana nirwo rwatumye Yesu aza kuducungura kugira ngo adukure ububata bw'ibyaha tutabiheshejwe n'imirimo itegetswe n'amategeko ahubwo kubwo kwizera Yesu Kristo Yesu Kristo niwe mana yacu y'ukuri dore kandi niwe nzira n'ukuri n'ubugingo uwizera Yesu ntazakorwa n'isoni urukundo rw'Imana tugose impande zose usumba ijuru n'isi n'inyenyeri n'ukwezi kugera n'ikuzimu n'umuhengeri mu nyanja utumbagira ikirere